zaburi nshya. Murambura ibiganza duhoberane. Yesu nashimwe. Amen. Kanangere nivuge. Nitwa Musabye Maria Laurence. Naturutse muri paruwasi ya Nyarurenzi mu itorero ry'akarere ka Nyarugenge. Umudugudu wacu witwa Rushubi. Nanjye rero ndi umubyeyi Yesu yagiriye neza. Amen. Nanjye Yesu yanduhuye narindushye. Arangije aranduhura, amaze kunduhura nanjye ngabira umurimo, ndi umukozi w'Imana. Duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Iyo ngeze aho ngaho nshima Imana kuko hari ijambo nasomye rirambwira ngo kera abana n'abagore ntago babarwaga. Iyo ngeze aho rero mbwira ababyeyi ngo duhereze Imana yacu icyubahiro. Yesu yagize neza. Haleluya. Natwe yaduhaye ijambo n'igihugu cyacu kiduha ijambo, turashima Imana rero. Muri ubwo buryo rero ndi umudiyakoni kandi nkaba na presidente wa korali nk'uko babibabwiye, murumva ko Yesu yangiriye neza. Amen. Ndagira ngo duhaguruke turirimbane indirimbo ya 204, ndumva ifasha ubugingo bwanjye cyane, ntago dutinda ariko tuyiririmbane. Mucuranza yidushyiriremo, iravuga ngo ibendera ya Yesu. Nanjye ndi kumva ibendera rya Yesu riri aha hantu. Haleluya. Sinzi niba tuyiririmba kimwe, muyidutangire abaririmbyi. Iramanitswe nguyarajahuru yaryongwa ati yemwe ndaje nimukomere kundi hamwe namwe ninde ati yemwe nimukomere kundi hamwe namwe ninde wabashobora kuko ingabo za Satani zirakomeye tudafite umwami Yesu zaduhindura ati yemwe
haleluya. uyu muririmbyi iyo muririmbye numva ari isezerano ryanjye nawe ribi ryawe. Yesu yaje, amina. Yesu yaje ku bugingo bwawe, umwemerera aze gusa, amena. Ngo nubwo ingabo za Satani zikomeye, ariko Yesu ari kumwe natwe ntago zizadushobora. Haleluya. Twaje gushaka Imana rero, kandi Yesu yaje. Umwemerera azategeka ibyawe, umwemerera azategeka ubugingo bwawe, umwemerera uyu munsi kuko yaje. Imana itugirire neza. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice 11. Ni amagambo maremare ariko turayacamo kabiri. Nugera mu rugo nyine uze kuyasoma yose, urumva ukuntu Yesu yaje nyine, kandi yaje hari ibyo akora. Haleluya. Yaje hari ibyo akora, natwe tukabona ukuboko kwe, natwe tukabona imbaraga ze, natwe tukabona ubutabazi buvuye kuri Yesu. Haleluya. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice 11. Twari guhera ku murongo wa mbere ariko igihe ni gitoya, reka duhere ku murongo wa 32 tugeze ku wa 44, hanyuma turaza kuyavugaho muri makeya, ariko wumve ngo Yesu yaje. Haleluya. Intego y'iri jambo nahaye, iri jambo iravuga ngo urukundo ukunda Yesu rungana iki kugira ngo aze mu byawe. Urukundo ukunda Yesu rungana iki kugira ngo aze mu byawe. Imana itugirire neza. Urutekereze kuri uyu munsi, nusanga rudashyitse usaba Imana yongera ikongera urukundo rwo gukunda Yesu, cyangwa se rwo gukunda umwami wawe. Haleluya. 32, reka dusome. Ngo Mariya ageze aho Yesu ari, amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye, aramubwira ati, databuja, yaba wari hano musaza wanjye ntaba yarapfuye. Yesu amubonye arira, n'abayuda bazanye nabo barira, asuhuza umutima, arawuhagarika, arababaza ati, mbese mwamushyize he? Baramusubiza bati, databuja, ngwino urebe. Yesu ararira. Abayuda baravuga bati, doreye, nimurebe uburyo yamukundaga. Ariko bamwe muri abo baravuga bati, uyu ko ahumura impumyi ntaba yarabashije kubuza n'uyu ntapfe. Yesu yongera gusuhuza umutima, agera ku gituro cyari isenga, igitare ku munwa. Yesu arababwira ati, nimukureho igitare. Mariya mushiki w'uwapfuye aramubwira ati, databuja, none aranuka kuko amaze iminsi 4. Yesu aramubwira ati, sinakubwiye nti niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana? Nuko bakuraho igitare. Yesu arararama aravuga ati, data, ndagushimye kuko unyumvise. Ubwanjye narinzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'abantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Amaze kuvuga ibyo, arangurura ijwi rirenga ati, Lazaro sohoka. Uwari upfuye arasohoka, azingazingiwe mu myenda, amaguru n'amaboko, n'igitambaro gipfutse mu maso he. Yesu arababwira ati, nimumuhambure, mumureke agende. Haleluya. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Iri jambo ryamfashije, numva nyine nanjye naribafashisha. Imana itugirire neza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kubana kwabo kwiza ngo barahugurana. Amina. Uyu Mariya na Marita na Lazaro bari inshuti za Yesu. Uhereye ku murongo wa mbere ugakomeza usoma ngo uyu Mariya ni wa wundi wasutse Yesu amavuta ku birenge, arangije amuhanaguza imisatsi ye. Imana itugirire neza. Urumva rero yakundaga Yesu. Haleluya. Nawe ugereranya urukundo ukunda Yesu. Nuko arangije ahura n'ibibazo, ahura n'ingorane. Musaza wararwara, arangije arapfa.
byari bikomeye. Iyo umuntu yapfushije mubona uko biba bimeze, ariko Yesu yari abizi, kuko hirya gato Yesu yaganiriye n'abigishwa be, baramubwira ngo Lazaro nyine ngo ararwaye, ngo kandi Yesu arababwira ngo ntago yarwaye ngo apfe, ahubwo yasinziriye. Imana itugirire neza. Arababwira ngo iriya ndwara ngo niyo kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Haleluya. Arangije ngo asibira kabiri. Imana itugirire neza. Iri jambo ryamfashije. Ngo asibira kabiri, arangije arababwira ati tugende tujye kwa Lazaro. Ngo abigishwa baramubwira bati ese ubundi abayuda ntibari bugufatireyo? Ariko arangije aravuga ati reka tugende. Araza. Aje rero Marita ajya kumusanganira, ni inkuru ndende. Amaze kumusanganira, Mariya we yari yasigaye arira nyine, bari barashyinguye akirwaye urupfu rwa musaza we. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe. Arangije Marita aramubwira ati nyine Lazaro musaza wacu yapfuye, kandi iyo uhaba ntago aba yarapfuye, kubera ko bari bazi ko Yesu akora ibitangaza byinshi. Amina. Ariko arababwira ngo, arabwira Marita ngo niwizere urabona ubwiza bw'Imana, kandi ngo napfa azongera abeho. Nawe aramubwira, bagiranye ikiganiro gikomeye, aramubwira ngo kumuzuko nyine azazuka, ariko Yesu yari azi ibyo avuga. Amina. Tekereza urukundo ukunda Yesu, nawe umubwira ibyawe. Nuko ngo arahagera, Mariya amenya ko Yesu yahageze, nawe asohoka arira, aramubwira hariya duhereye ati iyo uhaba musaza wanjye ntago aba yapfuye. Yari yizeye Yesu nk'umuntu ukora ibitangaza, yari yizeye Yesu nk'umwami uzura abapfuye, yari yizeye Yesu nk'umwami ukiza abarwayi, kandi Yesu ukuri bumufate niko ari bukumerere. Numufata nk'ukora ibitangaza aragukorera ibitangaza. Imana ishimwe cyane. Numufata nk'umunyantege nke, ubwo nyine urabona ko ibyo akora ari iby'intege nke, ariko Yesu ni umwami, tumuhereza icyubahiro. Haleluya, haleluya. Nuko Mariya aravuga ati iyo uhaba ntago musaza wanjye aba yarapfuye. Ngo Yesu arareba asanga Mariya ari kurira, n'abayuda bari kumwe barimo kurira. Imana itugirire neza. Nuko ngo nawe agahinda karamufata, nawe ararira. Arangije abayuda bamwitegereje baravuga ati reba uburyo yamukundaga disi, nawe aramuririye. Yamukundaga cyane. Kandi koko Mariya na Marita na Lazaro bari inshuti za Yesu. Nanjye ndagira ngo kuri uyu munsi, kuri iyi tariki, wenda umaze iminsi ubona Yesu ari umunyantege nke, ariko uyu munsi umwikundishweho abe inshuti yawe, nawe aragukorera imirimo n'ibitangaza. Nanjye babwira Yesu naramubonye. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe. Ubundi mu buzima busanzwe yewe nta mutware ngira. Namaranye n'umutware imyaka 5, Imana nyine biramwishubije, ariko imwisubiza tubyaranye abana 4. Mu myaka 5 mbambyaye abana 4, murumva ni igitangaza Imana yankoreye. Nari mfite abakobwa 2 n'abahungu 2. Noneho ndibaza ukuntu mfakaye ndi umwana mutoya, ndicara nibaza ibibazo, numva birangoye biranyobeye, ariko nibuka ko mu ijuru hari Imana. Amina. Mbwira Yesu ngo ndashaka kuba umukozi wawe, byonyine ndumva ari byo bimpagije, kandi Yesu yaranyumvise arabimpa. Haleluya. Ubu maze imyaka 24 ndi umupfakazi, hari icyo bintwaye. Noneho ngeze umwana wanjye mutoya atangiye segonderi, nuko Satani nyine aransaba, barandoga, ndarwara, maze imyaka 10 ndwaye. Ariko Yesu yambwiye ko ankijije, nanjye ntangira gusubira mu ivugabutumwa, ndavuga nti ngomba gukorera Imana uko byagenda kose. Haleluya. Imyaka 10 umuntu arwaye, ari umupfakazi, nta wundi agira umugira icyo amufasha, kandi abana bakiga bakarangiza. Imana yambwiye ko izankiza barangije kaminuza. Ubu rero wanyuma nyine arambara ejo bundi ku itariki 2, ubwo murumva ko nakize byarangiye. Mumere Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Kandi natekerezaga kujya kumuvuza, Imana ikambwira ati reka da, ndi Imana itabangikanywa. Imana yacu irashoboye cyangwa ntishoboye? Najya mu rusengero ikambwira
ngo mbikuyeho, ngo mbitesheje agaciro, ngo impfu zari zihagurutse nzikuyeho, nanjye nkacinya akadiyo nkavuga nti Imana ishimwe ko Imana igize icyo ikora. Haleluya. Muri ubwo burwayi ntago abana baburaye, muri ubwo burwayi ntago nabuze icyo kwambara, muri ubwo burwayi ntago abana babuze minerivare, ariko Yesu arashoboye cyangwa ntashoboye? Arashoboye, mumumera icyubahiro. Njya mvuga ngo nzamuvuga, uko mbonye agatege nzavuga imbaraga za Yesu, uko mbonye agatege nzavuga ibitangaza Yesu akora. Hari aho nageze nyine Satani ashaka kunca amaguru, ndavuga nta hantu ntivuje kwa muganga. Imana igeze aho irambwira ngo rekera aho ngaho, kuko iherezo ry'ubu burwayi rirageze. Kandi nakubwiye yuko nuko. Kandi najyaga kwa muganga bakabona negatifu. Ndabyibuka mfite ishimwe rikomeye, hari igihe nageze CHK, noneho babura icyo bankorera, banyohereza muri shiririji ngo ya maguru bayabage, kandi bohereza kubaga negatifu. Ngeze imbere ya dogiteri n'utubesa n'imikasi n'ibiki byose, nurira igitanda agiye kumbaga, nuko arangije umwuka w'Imana mukoreramo, arambaza tubundi urasenga? Ntindasenga. Ati genda usenga Imana yawe. Wigeze ubona umudogiteri ubaga negatifu? Ntago mbizi, nimwe mubizi abaganga. None se unyohereje hano nyine ko anyohereje ngo bambage? Ati hoya, ntago nabaga negatifu, niba usenga genda usenga Imana yawe. Kandi ubwo ibyo byose byambagaho nyoboye korali, nababwira nti ni mutoro unsimbura, bati reka da, perezida ni wowe nta wundi. Noneho babona byakomeye bakiruka bakajya mu butayu, bakavuga ati mu ijuru hari Imana itabara. Haleluya, haleluya. Nanjye Yesu arantabara, imyaka 10 mbona ibyo kurya, mbona ibyo kwambara, imyaka 10 abana bariga. Ndababwiye ngo uwabucura w'umuhererezi arangije kaminuza, kandi n'abandi bararangije. Mumere Imana icyubahiro. Yesu arashoboye cyangwa ntashoboye? Ageze kwa Mariya na Marita rero igitangaza kiraba, Imana ishimwe cyane. Amaze kurira arababaza ati mwamushyinguye hehe? Baragenda bamwereka aho bamushyinguye. Mariya aramubwira ngo hoya, ngo amaze iminsi 4 ngo amaze kunuka. Yesu aramubwira ati nimukureho igitare, nuko bagikuraho. Bamaze kugikuraho, nuko arahamagara n'ijwi rirenga cyane ngo Lazaro sohoka. Nuko Lazaro arasohoka, baramuhambura, aragenda muyihereza icyubahiro Imana. Haleluya, haleluya. Ahari nawe ibyawe wabona bimaze kunuka nkuko Lazaro bavugaga ngo yanutse, ariko Yesu arabishoboye. Amena. Ku musozi wacu bajya bibaza ngo ariko ubundi uriya muntu Imana asenga niyahe? Hari abaza kubimbaza ngo ubundi usenga Imana usenga niyahe? Nkababwira nisenga Imana yo mu ijuru. Imana igira ikirema ikagikora ikagikomeza. Iyo niyo dusenga, kandi iyo niyo twizeye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Mariya arabwirwa ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Nawe igitondo cy'uyu munsi niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Nuko tujye ni ijambo tutari busome, ariko ushatse waryandika ukaza kurisoma. Muri Mariko ibice 3 umurongo wa 10 hakavuga ngo abantu babyiganiraga kuri Yesu ngo kubera yuko bari bazi yuko yakozaga ibitangaza byinshi, bose bakabyigana kugira ngo bamukoreho. Nawe igitondo cy'uyu munsi ubyigane kugira ngo Yesu mukoreho. Niba utaramushyikira uyu munsi umutahana umushyikire. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe. Nabonye Imana rero, nabonye Yesu, nanjye naramubwiye ngo kubera ibitangaza wakoze nzakuvuga hose imirimo wankoreye. Haleluya. Imana ikora imirimo, Yesu akora imirimo n'ibitangaza kugira ngo tubivuge, nuraho ngaho nawe amenye ko Imana ikora. Amina. Kandi nujya gutekereza iby'Imana ikora ntugatumbire ibiri imbere, ahubwo ujye ureba imirimo yakoze inyuma aho uvuye. Nashubije amaso inyuma ndeba ibitangaza Imana yankoreye ndi umwana, ndongera ndareba inkorera nubaka urugo, ndongera ndabireba, ndangije bituma ndushaho gukomera. Maze gukomera rero ubu ngiye kujya nkomeza n'abandi. Mumere Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ese wizeye Yesu nk'umwami n'umukiza? Ese wizeye Yesu nk'ukora ibitangaza? Ese wizeye Yesu uri buhindura ibyawe byari byaramaze kunuka ubona bidashoboka? Imana itugirire neza, ariko Yesu yabihindura aka kanya ugatahana amashimwe. Haleluya, haleluya.
nshimye Imana yo mu ijuru rero ko ari igira ikirema ikagikora ikagikomeza. Reka twigire ejuru dusenga Imana kubwira ijambo. Mwarimu wacu yigire hino adufashe gusenga Imana. Ariko nawe uyu munsi utekereze urukundo ukunda Yesu, nurangiza umwizere. Numara kumwizera urabona ibitangaza by'Imana, numara kumwizera urabona ubuntu bw'Imana. Imana itugirire neza. Duhaguruke dusenga Imana. Niseguye amaboko yawe Yesu, singitinya Mana we, ndisubiza umukiza. Niseguye Mana we, Mana we, amaboko ya Mana we, singitinya ndisubiza umutima Mana we, ndiyanyuramo ndisubiza umukiza uko niseguye amaboko yawe. Mana we, singici ndisunze. Tuzamura amaboko dushimira Imana. Imana yakoze iby'uyu mubyeyi n'ibyacu irabishoboye kandi nta na kimwe inaniwe. Mana ya Aburahamu na Isaka, Imana yo kubahwa, Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera. Umugambi wawe ni mwiza, turagushimiye Data wera mu izina rya Yesu. Tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye imbaraga zawe, tugushimiye ibyo wakoreye umubyeyi. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mwami w'abami Yesu, turagushimiye, akira ishimwe. Waramurinze kubagwa na negatifu, Uwiteka nyagora ku ngoma, natwe waraturinze. Uwiteka habwa icyubahiro, habwa icyubahiro. Waraturinze kuri uyu mudugudu, Mana yacu, warinze ingo zacu, warinze ababyeyi bacu, warinze igihugu cyacu. Uwiteka himbazwa. Tukuramburiye amaboko Data, tukuramburiye amaboko Data. Habwa icyubahiro, habwa icyubahiro, habwa icyubahiro. Muririmbyi yararimbye aravuga ngo Mwami Yesu waraturinze, uturindira muri iyi si ishaje, uraturinda ntitwapfa. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twirukanye imbaraga z'umwijima, myuka mibi y'abadayimoni, aho Satani yanyura akora hose. Dufunze amarembo y'ikuzimu. Reka buri muntu wese, haba abatekinisiye bumva ijwi ryawe, ucuranga yumva ijwi ryawe, yumve gutamatama. Noteste kone dry. Mwami Mana yacu, turakwinginze kugira ngo umwuka wawe wera yurukira muri iri teraniro, yurukira buri muntu wese. Icyo twongeye gucyaha ni imbaraga z'abarozi, turazirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Reka buri muntu wese la lastekone dradestance penestri wiri glomenema la lasiri dromenestance. Reka imbaraga zawe, reka buri muntu wese yumva icyubahiro cy'Imana kiganje muri we. Tugukomeye amashyi menshi n'impundu. Amena, amena, amena.